ariko haleluya. Imana yabonye karabo umumaro muvugira amen. Kuko mbonye kuri uwo mumaro uyu munsi ndongeye ngugarutseho. Hari abagufashe ijambo bavuga amagambo, ariko ibyo ngiye gukora bigiye gutuma bongera bavuge ayandi. Ayo bakuvuze mbere bagare bazaza ku munsi w'ejo izina ry'Imana n'ijuru. Ariko haleluya. Abo bavuze n'ibihanga, kuko abo bavuze ntabwo barugarutaga Imana igiye kukuvaho ukabokana. Mbona ukaramubwira ngo dore nubwo ubona kuri ngumba uzasama inda, ariko iyo uzabyaramo umwana w'umuhungu uramenye uyu mwana ntazorogoshwe, kandi nawe ubwawe ntuzaba ibisindisha, kuko iyi nda uyu mwana uri mu nda wamenye aka kanya azaba umunaziri, kandi amaboko ye nzayabashisha kugira ngo mukire Abafilisitiya izina ry'Imana n'ijuru. Ariko haleluya. Ngo nuko umugore w'Amanowa abyumva, ngo ndayindiye abizirikana wenyine, ngasanga umugabo aramubwira ati ababwira amakuru yumvise. Mbona umugabo aramubwira ngo ngeneye kumenya uwo muntu ngo atakira Uwiteka. Aramubwira ngo Uwiteka we nanjye ongera ugaruka unyibuke amagambo umudamu abwiye, nanjye nongere ngirute mbyumve. Ngo marayika w'Imana arongera asanga wa mugore, arongera amusanga ari mu murima. Ngo umugore akimukubita amaso ngahita yiruka, abwira umugabo ati umva mutware dore wa muntu. Nabarazikari marayika watubwiye ko tuzabyara dore nguriya. Ngo umugabo nawe yita yiruka ngo asanga wa mugabo kamaze ngo mbese ibyo watubwiye ni ukuri. Marayika w'Imana aramubwira ngo ni ukuri. Igihe kigeze umuranga iyo ndi butindemo ngo ababyara umwana, uyu mwana ngo yitwa Samusoni. Igihe cye kigeze Samusoni Imana imukoresha iby'ubutware, umwuka w'Imana wamuzaga igihe kirekire. Ariko umunsi umwe ahura n'umudamu ngo witwaga Delila. N'amateka maremare tutari buza gutindamo kuko iminota iri kugenda. Ngo uyu mudamu ngo yitwaga Delila, ngarasera ari muri gahunda y'Imana, ngarika ababyeyi ba Samusoni ntabwo bari barizi. Erega ndacakuba Imana itakizi. Ntabwo Imana ibyawe babiri bifite inyungu. Icyo Imana ikora cyose kiba gifite inyungu. Uyu rero ngo Samusoni amaze guhona umugore witwa Delila, ngo barabana, ariko mu kubana kwabo babana bacengana. Ngo nuko ngo Delila ngo yegereza, ngo Abafilisitiya baramwegera baramubwira ngo kugira ngo tuzashobore uriya Samusoni nuko wadufasha tuzaguha ibice by'ifeza 1,000 kugira ngo uyu mugabo agire ute imbaraga ze zicogora. Uyu mugore nawe abyumva vuba, umuntu wabonye agafaranga rero ntabwo aja yicara, ngo arangije agatangira gushukashuka Samusoni. Aramubwira ngo Samusoni adekara mishereje, amubwira amagambo meza, narangije kumuryohereza. Uyu mugore Bibiliya itubwira ngo yamusize ku kibero cye, amubwira kamukuru. Arangije aravuga ngo mbese ntabwo wambwira aho imbaraga zawe ziri, wenda ahari. Ngo Samusoni aramubwira ngo unzirikishije imigozi uba wanshoboye, imbaraga zanjye zacogora. Ngo Delila yumva ayo magambo, narangije kuyumva ngaramuzirika. Narangije ngaramubwira ngo Samusoni we kanguka, Abafilisitiya baragusumiye. Samusoni agikanguka abona biragize ute ireme, ariko ngakomeje kumwizirika ku nshuro ya gatatu. Ngo Samusoni amubwiriza uko, aramubwira ngo umva Delila sheri wanje, njingiye yuko ijoro ryose n'ibisumaze unyinginga, reka nkubwize ukuri. Aramubwira ngo umfashe ukanyogoshe uyu musatsi ukaramuka
nuko tumaze kwakira amakuru. Impamvu atakiguhahira amakuru yawe barayamenye, barangije batsinjira kugira ngo barusere. Amakuru bamenye amakuru yawe ucururiza, waragendaga ugahaha ntibabimenye, ariko umaze kubabwira ngo shaka bigenje guta nungutse bimwe. Niyo mpamvu bijimye muri bizinesi zawe, baraguhereye uno munsi ndazongera kumuka. Ariko muraho abantu batanze amakuru yawe ngo Samusoni akiryamye amaze gutanga amakuru ngo baramwogoshe ngo umusatsi barawumuha, ngo bamaze kumaraho ndari arongera mukanga ngo Samusoni we byuka baje. Ngo Samusoni agira ngo ni gakwakundi, atangira kwibaza ukuntu bigenza biramuyobera. Ngatereye akaguru abona ndibyeme, abonye atakabuka abona ndibyeme, aravuga ngo bintagiriye. Ariko amen. Ngo baramufata, ngo baramuboha, ngo bamujyana mu ahantu, ngo ndetse bamugereka bamugira umusyi w'ingano, bagufitera bari muri gereza. Iwe wamaze gutanga amakuru y'ubuzima bwawe, mwamaze gutanga amakuru y'abadiyakoni. Niyo mpamvu abanyamahanga bagushoboye, niyo mpamvu bagufashe ijambo, ni ukubera ko watanze amakuru y'ubusore bwawe. Wari uri isura ariko umaze gutanga amakuru, bakubonye igikuta cy'umumaro. Ariko amen. Uyu Samusoni mwamaze kumugira umusyi w'ingano, ngo ndetse bamugejejemo ngo nuko igihe kiragera Uwiteka ngo rwa musatsi rwa Samusoni kurongera muramera umunsi umwe. Ariko haleluya, isaha wenda ngo baba barakosha. Ntabwo watanze amakuru y'ubuzima bwawe, aho wahiraga bakahita bahinjira bizirasiraho zigapfa. Ntabwo watanze amakuru ya sheri wawe, iteruka bipfuye inshuro 3 kubera ko watanze amakuru. Ntabwo waratanze amakuru y'uko ubanye n'urugo rwawe, urugo rwawe rukaba rwatangiye gusenyuka. Uyu munsi banone batari kumwe. Ariko amen. Samusoni ngo agatsi gatangiye kumera, ngo wari uri ku munsi mukuru wabishimiraga cyangwa se wateranagaho ku mwaka ushize, bari kunezererwa ubwo bwoko bw'Abafilisiti. Ngo baragenda bakora igiterane na Samusoni baramutumiza ngo aze kuba ari kubabwira amakuru. Ariko uwo munsi Samusoni yicaye muri iryo teraniro, ngavuga amagambo akomeye, ngabwira uwawe umwegamije, aramubwira ati mbabarire gatoya unyegereze ku ngingi. Ariko haleluya, unyegereze ku ngingi. Ngo Samusoni ngo yicara hagati y'ingingi, imwe iri iburyo bwe indi iri ibumoso, mwari umwegamije. Hasigaye ngo Samusoni naravuga ngo Uwiteka. Ariko haleluya, aravuga ngo Uwiteka nyirina wongera unyibuke, wongera unyibuke. Bwira mugenzi wawe ngo nawe ubwire Uwiteka kwibuke. Aravuga ngo Uwiteka unyibuke. Uyu munsi Uwiteka twibuke. Uyu munsi Uwiteka yibuka ababyeyi bateranye. Uyu munsi Uwiteka yongera yibuka abagabo bateranye. Uwiteka yongera yibuka abakobwa n'abasore bateranye. Izina ry'Imana nirishimwe. Aravuga ngo nuko banyogosha ugira ute unyibuke. Ngo nuko yegera ingimbi bamushungeye, ngo abatware bari baje, abagore n'abagabo bateranye, abakeneye kumushinyagurira baje. Nimvuga ibyo wibuka bateranye ku buzima bwawe. Hari abateranye ku rubanza ufite, hari abateranye ku bukene ufite, hari abicaye bateranye ku bw'amadeni ufite, bategereje kumva ibiri kukuvamo. Ati sinuga ari kuririmba ejo mukwenda turahagurisha. Barateranye. Ariko muraho hari abateranye bari kuvuga ngo ntabwo uzabya. Ariko uyu munsi, ariko haleluya, Uwiteka kwibuke. Ariko amen. Nagera mu batandi yongera yibuke, nagera mu bahanuzi yongera yibuke. Abaga Uwiteka unyibuke. Kamugenze Uwiteka kwibuke. Ngarangije yagera sangingi, ijuru riba rirateranye, ngatangira kuzinyeganyeza. Abantu batangira kuvuga ngo noneho mugira ute mumurebe. Ariko amen. None murebye Samusoni agiye kugira ute, agiye gukora. Ntabwo bari bazi gahunda y'Imana. Ariko haleluya, anyeganyeza ingingi. Mureke natwe tunyeganye. Anyeganyeza ingingi
igihe kirageze no kubana n'Imana byarananiranye. Sindago wabura umuto ntabwo waratorotse korari ukamubwira umukristo bakabona n'umukristo ariko mu muri mutarimo uri umuto ariko muraho yabibone meza. Ariko ijambo riratubwiye ngo Delila amaze kosha Samusoni amubwiye amakuru yose niwe Samusoni bamwogoshe. Ijambo riratubwiye Salomo yanditse aravuga ngo mwana wanje abanyabyaha nibakosha ntukagira ute ntukemere. Bibiliya tubwiye ngo abanyabyaha nibosha ubwo ndimukemere bana banje. Iri jambo ni ry'Uwiteka avuze. Uwambere yatubwiye ngo ururimi rwawe ururinde. Ariko njyewe ntekereje nsanga hari abatwoheje barangije baratwogosha mu murimo w'Imana ntitugikora uko bikwiye. Erega badufashe ijambo kubera ko twatanze amakuru. Ariko nzo n'ijambo muganga w'Imana yavuze ngo gutangira yageze ku murongo wa 12 aravuga kuko amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi n'amatwi ye ari ku byo basaba. Ariko igitsura cy'Uwiteka kiri ku nkozi z'ibibi Uwiteka atugirira ibanga. Ariko haleluya, amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi, ugutwi k'Uwiteka kuri ku byo basaba. Oya kuri iyo foto amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi Uwiteka kandi ugutwi kwe kuri ku byo basaba. Niba amaso y'Uwiteka ari kuri wowe haguruka dusenge Imana. Asa umutima wawe isari ntabwo nogoshwe. Nubona warogoshwe Uwiteka ari bugufi bwawe uno munsi. Kandi gusaba kwawe amaze yakwicira icini, amaze yamukubitira umuzimu, akwicira umurazi wakwitambitse, akwicira wawe udakwitambitse mu ruhande. Kandi Uwiteka dutabare. Reka dusabe umutambi kubemeye kumva ijambo ry'Imana abashira imbere y'Imana n'ikaribu. Yeah.
neza. Turagushimye, turaguhimbaje kubw'ineza yawe n'urukundo utugirira. Mwami Imana Nyiringabo, twumvishe icyo wandikishije. Mwami Imana, wongeye kudukangura, wongeye kutubwira ngo tube maso, twirinde ibidushuka muri iyi minsi. Mwami Imana Nyiringabo, Data mwiza, ariko komeza kubana natwe, komeza kutuba maso, komeza kuturwanirira, komeza kutuneshereza, komeza kudufasha muri byose. Yesu Mwana w'Imana, ibyahize ubugingo byari byinshi, byadushatse tutabishaka birahari, ariko komeza turwanirire. Wongere ugaruke ku bwoko bwawe, wongere ugaruke kuri aba babyeyi, wongere ugaruke kuri abagabo, wongere ugaruke ku rubyiruko. Izina rya Yesu Kristo, ukubira imbaraga z'umwijima, ukubira imbaraga z'abadayimoni, ukubira gukora kose kwa Satani, ahubwo ineza ikomeze kuganza kuri twe. Mwami Imana Nyiringabo, uturinde muri byose, kugira ngo tubashe gukomera ku munsi mubi, tubashe gukomera ku munsi w'amakuba, tubashe gukomera ku munsi w'ibyago, kandi kubw'uburinzi bwawe. Kandi gira neza buri wese. Muri iri teraniro tweretse abarwayi, muri iri teraniro tweretse abaruhije n'umubiri, muri iri teraniro tweretse abafite abarwayi mu miryango yabo, kugira ngo nabo bagenderere muri iri teraniro. Kora ikidasanzwe, kora ikidasanzwe, kora ikidasanzwe. Kandi Imana, tugutumye kuri buri wese, kubera hose icyarimwe, maze bakize baze bashima izina ryawe, bakize baze bavuga imirimo n'ibitangaza. Kora ikidasanzwe Mwami Imana, maze abashimwe baboneke mu nzu yawe. Abari mu miryango yacu barwaye bakize, abari muri iteraniro barwaye bakize. Indwara zikomeye cyane urazishoboye, indwara zananiwe wavuze urazishoboye. Muri iri teraniro kora ikidasanzwe, maze amashimwe aboneke mu kanwa kacu, komeza kwigaragaza muri byose. Umugisha umugaragu wawe Mwami, andika imbaraga z'uburyo bwose, mushoboze muri byose. Mwami Imana, nawe umwiteho. Hari byinshi yifuriza imbere yawe, haza kwifuza kwe. Ibimurwanya birahari, ibimuhiga birahari, ibimushaka birahari, ariko byose turabikubiriye, tukubiriye inyakurikira ku buzima bwe. Izina ryera rya Yesu, aho umuzuze byinshi biraguhoye mu bwoko bwawe, wongere byinshi muri we, kugira ngo bihembure ubwoko bwawe. Komeza bigaragaze muri byose, ineza yawe n'urukundo bikomeze kuganza byose. Tuze kwizera mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu.